kaze neza ku Kirezi TV kwigisha amategeko y'umuhanda ugakora rimwe ugatsinda ariko byaba yobabaje ushaka gukora ibibazo n'ibisubizo ni urutarize amategeko y'umuhanda igika cya mbere kugeza ku gika cya gatanu byaza kukugora cyane kuko mu igazeti harimo amagambo akomeye ni nayo mpamvu ubona abantu benshi gutsindira provisoire bagora kanda subscribe rero ubanze wiga amategeko niba warayize kwikomereze kwige gusoma vuba twihuta dusubiza igisubizo kiri cyo okay twatangiye hitama ahantu turanga cyerekezo dutoranya twibara ryera dushobora gushyirwa ahantu hose se ahacuramye se hafi y'amasangano se cyangwa igisubizo cyo kuri kirimo ni hafi y'amasangano iyo umuntu yapfiriye mu manuka cyangwa habaye ibikomere bikabije umuyobozi yirinda iki yirinda kureka gusibanganya ibimenyetso se yirinda kubimenyesha ababishinzwe hafi aho se no gucanira rimwe amatara ndangacyerekezo ibyo bibiri tuvuze hejuru se ni ibisubizo by'ukuri cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo kwakomeje abantu bose bari mu kinyabiziga bagomba kukivamo igihe kigiye gushyirwa mu cyome uretse aba bakurikira abarwayi umuyobozi n'abagiherekeje abana n'abayobozi bacyo nta gisubizo cy'ukuri kirimo buri gihe abantu bose bari mu kinyabiziga bagomba kukivamo igihe kigiye gushyirwa mu cyome uretse umuyobozi n'abagiherekeje nicyo gisubizo cy'ukuri kwakomeje igisobanuro cy'icyapa gishobora kuzuzwa gusiganurwa cyangwa kugenwa n'icyapa cy'inyongera kigizwe n'ibyapa by'ingasire se bya mpande eshatu se by'urukiramende se cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo igisobanuro cy'icyapa gishobora kuzuzwa gusiganurwa cyangwa kugenwa n'ibyapa by'inyongera by'urukiramende kwakomeje iyo uburebure bwarenze ku mpera y'inyuma ikinyabiziga bigaragazwa n'iki bigaragazwa n'agatambaro gatukura ka santimetero 50 z'uruhande se cyangwa bigaragazwa n'agatambaro k'umutuku ka santimetero 50 z'uruhande k'umutuku n'umweru ka santimetero 50 z'uruhande cyangwa bigaragazwa n'agatambaro k'umukara n'umutuku ka santimetero 50 z'uruhande cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo iyo uburebure bwarenze ku mpera y'inyuma y'ikinyabiziga bigaragazwa buri gihe n'agatambaro gatukura ka santimetero 50 z'uruhande twakomeje abanyamaguru badafatanyije gahunda bagomba kugendera ku ruhe ruhande ku ruhande rw'iburyo se ruhande rw'ibumoso se mu ruhande urwo ari rwo rwose se cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo buri gihe abanyamaguru badafatanyije gahunda bagomba kugendera ku ruhande rw'ibumoso impamvu tugomba kugendera ku ruhande rw'ibumoso ni uko ureba ikinyabiziga neza kirimo kiraza mu ruhande rwawe kandi iyo abanyamaguru bafatanyije gahunda bo bagomba kugendera ku ruhande rw'iburyo iyo hari ibintu byangiritse mu muhanda cyangwa habayeho ibikomere byoroheje abayobozi basabwa gukora iki babyumvikanaho byananirana bakitabaza abayobozi babifitiye ububasha se cyangwa bahita bamenyesha abakozi babifitiye ububasha cyangwa bahita bashyiraho ibimenyetso gusa cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo igisubizo cy'ukuri hano babyumvikanaho byananira bakitabaza abakozi babifitiye ububasha se niko bimeze babyumvikanaho byananirana bakitabaza abakozi babifitiye ububasha
umuntu usunika igare akurikiza aya mategeko. Amategeko y'abanyamaguru se, y'abanyamagare se, cyangwa akurikiza y'abanyamaguru cyangwa y'abanyamagare. Nyine bishatse kuvuga ngo A na B nibyo bisubizo by'ukuri. Oya. Cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Oya. Igisubizo cy'ukuri ni akurikiza amategeko y'abanyamaguru. Gusa ntabwo ari y'abanyamaguru n'ay'abanyamagare, kuko nta mategeko y'abanyamagare abaho. Ijambo makuzungu bivuga iki? Bivuga romoruki iyo ariyo yose se yagenewe gufashwa ku kinyabiziga gikurura. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo se? Cyangwa bivuga romoruki ntoya? Bivuga romoruki nini se? Katurebe igisubizo cy'ukuri. Ijambo makuzungu bivuga romoruki iyo ariyo yose yagenewe gufashwa ku kinyabiziga gikurura. Kwakomeje. Nkwibutsa gukanda subscribe niba aribwo ukiza kuri iyi channel ikwigisha amategeko y'umuhanda mu gihe gito kandi ugatsinda ukoze rimwe. Iyi ni channel y'abahanga, ibyo ngomba kubibutsa. Intabaza zihariye zirabagirana z'ibinyabiziga ndakumirwa zigirwa n'iki? Zigirwa n'itara rimwe cyangwa amatara menshi amyasa y'ubururu bifite kandi intabaza yihariye itanga amajwi y'icengera amatwi se? Tujye ku cya kabiri. Zigizwe n'itara rimwe cyangwa amatara menshi y'amyasa umuhondo se? Bifite kandi intabaza yihariye itanga amajwi y'icengera amatwi se? Amatara y'ibinyabiziga nakumirwa se? Cyangwa isi cy'ukuri kirimo? Intabaza zihariye zirabagirana z'ibinyabiziga ndakumirwa zigizwe n'itara rimwe cyangwa amatara menshi amyasa y'ubururu kandi bikaba binafite intabaza yihariye itanga amajwi y'icengera amatwi. Icyo ni cyo gisubizo cy'ukuri. Iyo ibibuzwa ari byinshi bigomba kuburizwa ahantu hamwe byerekanwa gute? Byerekanwa mu ngasire imwe ariko umubare nturenze bitatu. Bishyirwa ku ntera zigiye zitandukanye. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cy'ukuri hano ni bishyirwa mu ngasire imwe ariko umubare nturenze bitatu. Ibi ni byo biba byanditse mu igazeti. Twakomeje. Ibimenyetso by'inkomyi bishyirwa ku ntera imbere n'inyuma. Ibimenyetso by'inkomyi bishyirwa ku ntera imbere n'inyuma. Cyari mu ntera ya metero 20 imbere y'inyuma uturutse aho inkomyi yabereye. Mu ntera ya metero 30 imbere n'inyuma uturutse aho inkomyi yabereye. Mu ntera ya metero 15 imbere n'inyuma uturutse aho inkomyi yabereye. Mu ntera ya igisubizo cy'ukuri hano ni mu ntera ya metero 20 uturutse aho inkomyi yabereye. Ukuboko kuzamuye gutegeka abagenzi bose guhagarara keretse abageze mu masangano bagomba guhita bahava. Naho kuzunguza itara intambike rituruka ritukura bitegeka iki? Naho kuzunguza intambike itara ritukura bitegeka iki? Tegeka guhagarara iryo tara riganisha hose? Nta gisubizo cy'ukuri kirimo se? Gukomeza abo iryo tara riganisha hose? Cyangwa gutambuka mbere iryo tara riganisha? Igisubizo cy'ukuri kuzunguza itara intambike ritukura bitegeka guhagarara iryo tara riganishaho. Twakomeje. Igice cy'imizigo y'impera y'inyuma y'ikinyabiziga kigomba kugaragazwa n'ikimenyetso cyabugenewe. Ryari igihe ku mpera y'inyuma harengwa metero 2 na santimetero 5 na santimetero 50. Igihe ku mpera y'inyuma harengaho santimetero
nigiye kumera nyuma hari ngo metero eshatu. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igihe cyose igice ari kirekire. Ok. Igice cy'imizigo y'impera y'inyuma y'ikinyabiziga kigomba kugaragazwa n'ikimenyetso cyabugenewe. Igihe ku mpera y'inyuma harengaho metero eshatu. Icyo gisubizo cy'ukuri. Mu bimenyetso bimurika bigizwe n'amatara abiri, gusa iyo yakiye rimwe asobanura iki? Itara ry'umuhondo uko ugomba kwitegura kugomba guhagarara ugatambuka witonze. Nk'itara ry'umutuku ugomba guhita uhagarara. Itara ry'icyatsi ugomba kwambuka witonze. Igisubizo cy'ukuri ni ikihe cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Mu bimenyetso bimurika bigizwe n'amatara abiri gusa iyo yakiye rimwe asobanura iki? Mu itara ry'umuhondo ko ugomba kwitegura kugomba guhagarara cyangwa ugatambuka witonze. Icyo gisubizo cy'ukuri. Hitamo aho byemewe guhagarara umwanya munini n'umuto. Hari icyapa kibibuza no mu ikorosi, ku iteme no mu ihuriro ry'imihanda, aho binjira n'aho basohokera. Nta gisubizo kirimo. Ok. Hitamo aho byemewe guhagarara umwanya muto n'umunini. Guhagarara umwanya muto n'umunini byemewe iyo hari icyapa kibiranga cyangwa se ku mpera ku nkengero y'umuhanda aho hari umurongo w'umweru ucagaguye. Rero hano nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Umurongo w'umweru ukomeje iyo ubangikanye n'umurongo w'umweru ucagaguye, umuyobozi akurikiza uwuhe? Akurikiza urujeho kumwegera se? Umurongo ukomeje se? Akurikiza ibyo byapa, ibyo icyapa kimutegeka se? Cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Akurikiza umurongo urushijeho kumwegera. Iki gisubizo cy'ukuri. Nkomeza kubibutsa ko uko ugenda ukora bino bibazo, ugenda ubisubiramo wiyambariye kuteri zawe, uri mu kazi se cyangwa ugenda mu muhanda ubyumva, niko bigenda bikujya mu mutwe. Kanda subscribe rero dukomeze kubana. Niba utarakanda subscribe waba uri gucikwa n'ibindi bibazo nzabaha bigiye birenga 300. Ukora rimwe ugatsinda. Uburebure ntarengwa bw'ibinyabiziga bikuruwe n'inyamaswa zaba ziziritse cyangwa zitaziritse ntibugomba kurenza metero zingahe? Ntibugomba kurenza metero 18 se? Metero 16 se? Metero 20 se? Cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Igisubizo cy'ukuri ntibugomba kurenza metero 18. Uburebure ntarengwa bw'ibinyabiziga bikuruwe n'inyamaswa zaba ziziritse cyangwa zitaziritse ntibugomba kurenza metero 18. Kwakomeje kunyuranaho bikorerwa iburyo gihe ki? Ni igihe ukuri imbere agaragaje ko agiye gukatira ibumoso yabigaragarishije itara ndangacyerekezo? Ese ni igihe ukuri imbere agaragaje ko agiye gukatira iburyo yabigaragarishije itara ndangacyerekezo? Cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo? Cyangwa se nta na rimwe byemewe? Biremewe, ariko igihe byemewe nicyo batubajije, nicyo tugiye gusubiza. Byemewe igihe ukuri imbere agaragaje ko agiye gukatira ibumoso yabigaragarishije itara ndangacyerekezo. Twakomeje. Intabaza ndangururamajwi ikoreshwa gusa mu gihe ikinyabiziga ndakumirwa kiri mu butumwa bwihutirwa. Ibinyabiziga ndakumirwa bifite intabaza yihariye isohora irihejwe se? Isohora ijwi ry'injyana imwe se gusa? Isohora amajwi aranguruye cyangwa y'icengeramatwi se? Ijwi iryo ari ryo ryose cyangwa nta gisubizo cy'ukuri kirimo?
Ibinyabiziga ndakumirwa bifite intabaza yihariye isohora amajwi aranguruye cyangwa yicengera amatwi. Ni cyo gisubizo cy'ukuri. Murakoze gukurikirana amategeko y'umuhanda kuri Kigezi TV Channel. Muri abahanga cyane. Kandi subscribe, ukomeze kubana natwe. Kandi niba utarasoma amategeko y'umuhanda igika cya mbere kugeza ku cya gatanu, ntabwo byaba bikorohera kubasha kuba wagisoma ibibazo. Niba utarabikora rero kandi subscribe ubikore, dukomeze twige, kandi ndabizi tuzatsinda dukoze rimwe kandi mu gihe gito. Murakoze, mugira amahoro.